Ikagusuhuza cyane kandi ngo ikaze rwose ukunda ukwerekana ibiganiro bya Vyama Media. Umunsi ku munsi rwose namakuru atandukanye mbangenda nkugezaho. Uyu munsi rwose ni inkuru y'akababaro cyane, ni inkuru ibabaje abanyarwanda bari bo bose rwose, umunyarwanda wese rwose iyi nkuru iramubabaje cyane rwose. Ni inkuru y'agahinda cyane, ni inkuru imwe amarira. Nimara kuyumva rwose nicaye hasi mu gitanda ndarira cyane ndaboroga, nibaza nise mama iby'inzara igiye gutera u Rwanda bimeze bite nyuma yuko nyine haguye imvura nyinshi cyane ikaza kwangiza hafi hegitari 2000 byose byari kuzatunga abaturage basaga 3 million muri uyu mwaka wa 2023, ariko nyine kubera imvura n'ibiza kabisa rwose byaje kuba bigenda rwose, iyo myaka yose irangirika mu buryo bukomeye cyane. Uti se byagenze mu gute mu kiganiro minisitiri w'ubutabazi bazanyije n'izindi nzego zahaye itangazamakuru, yavuze ko ibiza byagwiriwe u Rwanda rwose mu minsi ishize byangije gitari 2000 ari ziriho imyaka 5 kandi yari igihe kwera rwose, imyaka yari igiye kwera kubirangira itwawe n'ibiza rwose. Nubutaka bunini bwari bugiye kweraho imyaka yari buzagaburire abaturage barenga 3 million kubera ko abari bo batuye intara y'Iburengerazuba kandi niyo yibasiwe cyane cyane rwose. Minisitiri w'Ibikorwaremezo by'Ubutabazi Solange Kayisire atangaje ko mu isesengura ryakozwe basanze imirima ingana na hegitari 2000 yari ahinzeho nyine imyaka yenda kwera, kimwe n'amatungo agera ku 4000 byose byaratwawe n'amazi rwose. Ati nyine abaturage bazafashwa kubona ibiribwa kandi nyine bajumbushwe n'amatungo yabo yacyanywe na biriya biza rwose, abaturage bazabashumbushwa amatungo yabo. Agatongo guverinoma yatangaje ko hakenewe miliyoni zisaga ijana cumi z'amafaranga y'u Rwanda, miliyari ijana cumi z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo basanwe nyine ibikorwa remezo byangijwe n'ibiza rwose. Yashaka gukora ku buryo inasanwa ry'ibyangijwe nyine ribiza n'ibiza bizatuma bitazongera kubihangara rwose, abisane mu buryo bukomeye cyane kuri imvura niyongera kugwa bitusongera guhangarwa n'ibi biza rwose. Ibiza byatuwe n'imvura yeguye aguye mu ijoro ryo kwa kabiri rishyira kuwa gatatu yangije ibikorwa remezo byinshi birimo imihanda, ibiraro, ingomero n'amashanyarazi, inganda zitunganya amazi n'ibindi. Abavanywe mu byabo baraburirwa barasubirwa nyine mu bice byashegushwe n'ibi biza kubera ko bishobora kubahitana rwose. Ikindi nuko ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere gitangaza ko mu kirere hakiri imvura nyinshi cyane rwose, kuvuga ko mu minsi 10 ya mbere ya Gicurasi hazagwa imvura irengeje igipimo cyari isanzwe ega muri icyo gihe rwose. Uretse abantu 3 bahitaniwe na biriya biza, inzu 5500 nazo zarasenyutse rwose. Kiganiro inzego zahaye itangazamakuru kitabiriwe kandi na minisitiri y'ibikorwa remezo polisi y'u Rwanda ndetse n'inzego zitandukanye harimo ba gavana ndetse n'abantu bice batandukanye bagiye basengura nyine bavuga iby'ibi bintu rwose bose yuko nyine ikiganiro bagihaye itangazamakuru cya leta ari cyo nyine RBA hafi yawe rwose. Akaba nyine ariko babitangarije muri iki kiganiro nyine aho minisitiri batandukanye ndetse na n'abagavanazi b'intara zibasiwe n'ibiza cyane, ubu ndavuga intara y'Iburengerazuba, intara y'Amajyaruguru ndetse n'intara y'Amajyepfo rwose. Mbere ubwo nyine bisobanuye ko umunsi ku munsi uzajya wakira amakuru meza cyane, ngenda ngugezaho amakuru avugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kugira ngo nyine y'ubukurikiranye Vyama Media njye gutegurira amakuru kandi nkakugezaho ni Vyama rwose. Ngira ngo minsi yashize nagiye ngugezaho amakuru atandukanye y'ikirombe ihuye nyine cyagwiriye abaturage basanga bataratu bose, ariko uyu munsi ni inkuru y'akababaro rwose nkubwira ko imvura ikomeje kubangamira ibikorwa byo gushakisha nyine abagwiriwe n'ikirombe rwose.
bugufi ashize byumweru hafi bitatu byose imirimo yo gushakisha abaguriye n'ikirobe rwose nakiritanga kugeza na uyu munsi rwose nakiravamo uvugizi wa polisi y'u Rwanda ahungirije ICP Boniface Rutikanga avuga ko kugeza ubu ngubu nyine abaguriye n'ikirombe bikomeje gutinda nyine animitewe n'imvura irimo kugwa muri iyi minsi rwose kwabona bijyanze kabisa ikibazo cyo kumenya aho imirimo yo kubashakisha nyine igeze mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu gicurasi 2023 yagize ati navuga ko kugeza ejo nijoro najyari bwagerweho kuko nawari wakabonetse gusa bari bongereho indi mashini ya gatanu kugira ngo bakomeze kwagura rwose yasobanuye ko uko nyine imvura igwa ikoma mu ngokora imashini zijukura uko nyine bitaka bari bigiyeyo byongeza byongera bikagaruka rwose amazi akuzuraho nyine bacukuye bakabanza kuyavoma ariko noneho nditaka arikoro imashini nyine nizibashe gukora neza zigasaba ko zigenda gahoro gahoro rwose ati nyine iyo mashini imaze gucukura ubutaka buba bworohe cyane bwarekuye imvura nyine iguyemo bitaka biri ba iryondo kandi nyine ribiriya bimashini biramiremera cyane ziruvugo butamo nyine kabiri hagasaya zikana nirwa nyine no gukora rwose ubundi imashini zicukura zatangiye hepfo gato ya yaho abajya mu kirombe bamanukiraga hari gushakwa uko nyine abakwivuzayo igitaka cyavuye nyine cyafunze umwobo ugana hasi bivuga ko abo cyabwiriye baba bari rwose Injiro zose imashini zicukura zagiye zigera ku mwobo batekereza ko bawumanukiyemo babageraho igitaka cyagiye gitibuka kikongera ku kuita rwose ukifunga bituma nyine hari abatuye icyo kirombe bavuga ko haba hari imbaraga zidasanzwe zitera umwobo kurengwaho nitaka bakanavuga ko uwaba abikora akwiriye gusiba gusigaho nyine kugira ngo abaheze mu kirombe bagerweho nababo kuruhuke gukomeza nyine gutekereza rwose ababo baruhuke gukomeza za gutekereza rwose zakora abari mu gikorwa cyo kubashakisha uko bageraho bo mu rwego rwo gushaka uko abarwanya ko iteka ryongera gucukura wa mwobo igihe bawugezeho imashini zirimo gucukura ahanini ahandi hantu nyine hagutse hakikije aho nyine uri nyine bituma nyine zigenda zisatira ahari nyine bituma agenda bisatira ahari hari ingo nyine no ku myaka yari hashinze irandurwa rwose imashini ya myaka yari hakikije rwose nagerageye irandurwa ICP Rutikanga